Reka nongere mbaye ikaze mwebwe mukunda kudukurikira mukunda gukurikira ibiganiro bya Home TV Rwanda. Uyu ni umusaza Beton Sam nk'uko bimenyerewe, ntago twari duherutse kuganira n'abantu b'ibyamamare bitikoraho. Uyu munsi nagiriwe umugisha wo guhura n'umusore umwe turi buze kumenya ninde akora iki, ariko kimwe nababwira abantu muzi indirimbo yitwa Ngwino Ngwino ngukeneye birenze. Dako nabantu mu muzimo ngo hayikaze musore. Ya nishimiye kubana namwe muri Home TV. Umunsi ndi agaciro kuba ndimo ndagana n'umunyamakuru nka Beton Sam. Atoya ngo wongere ijwi ko hawe n'abahanzi hari ibintu mugendera wowe navuga ngo kuvuga cyane wenda byicijwe isinzi, ariko uragerageza uvuge cyane ahanzi badukurikira. Turi kumwe nande nonaha. Ya ubu tuvugana turi kumwe na Cedric ari mu mazina ye nyakuri, ariko ni mu mazina y'ubuhanzi nitwa Cedro. Ya ndi umunyamuziki, ndi umwanditsi, kuvuga ngo nyine abahanzi mwe namwe nyambanditse indirimbo ku kazi kanjye, ubundi nkaba n'umunyamakuru kuri radio. Okay. Hanyuma Cedro, ubundi abantu batumye ngushaka kubona ko nanaguteye studio nsanga murimo nyine muri biriya muri kiganiro hari batumye ngushaka, ubundi uhe uri mu biki kutagaragara ko bakonye muri andirimbo gusa esira ndirimbo ubundi twizi ku muntu witwa KY hari byageze bite kugira ngo byageze bite batusobanure? Mu by'ukuri nabibabwiye ko usanga nyine ngiye ndi umwanditsi kandi nkaba ndi n'umuhanzi. Njyewe mfite ibihangano bigera kuri bingahe bigera kuri bitatu cyangwa bitanu. Nakoze nyine bitabita, harimo n'izimwe nyine zagiye zisohoka, zimwe zagiye zisohoka. Ngwino rero iri mu ndirimbo zimwe nanditse nyine nkumva ndazishimye cyane, kuko ino ndirimbo imeze neza cyane. Nandi ni ibintu bituma nyine mba proud y'ino ndirimbo nanditse, kandi n'umuntu nandikiye n'inshuti yanjye. Birumvikana uri mu gukora umuziki, birumvikana uri n'umunyamakuru, ariko nanone ikintu kisa nk'ikidomine cyane ibindi, urumva umunyamakuru bwatumye usa nk'aho ubuhanzi bushize ku ruhande, kandi nanone ukomeje inzira y'ubuhanzi. Uzabihuza ute? Uzabifatanya ute? Niba ngombwa ko nyine birumvikana ko ubuhanzi utazabureka, uzabihuza ute rero? Uzabifatanya ute? Mbyuko rero urumva mfite nyine free time nyine wende masaha nimugoroba, nk'uko kwe nushobora kuba nyine mwaje musanga nyine interview imeze nk'ayirangiye. Mfite amasaha y'umugoroba wenda najya mfata umwanya nyine muri amasaha y'umugoroba njya kubana najya kuri coding muri studio. Kuri nyine kwandika ntabwo mbikora mu gitondo nyine, mbikora amasaha y'umugoroba kuko nyine kandi mba numva ndi fresh, maze gukaraba nta stress mfite n'iki. Nzagerageza byose mbikorere hamwe kuko ni nk'ibintu nyine mfite muri njyewe, nta wundi baravuga ngo ushobora kuba wasiga ikikwirukansa ariko ntabwo wasiga ikikurimo. This is how nyine I am. Niko meze nkuma kubisa kubigushyira hamwe nkabikorana byose ko bimeze, ariko byuze natera imbere mwenda mu gito cyane. Hanyuma Cedro, muri comment z'abantu dusoza hari abantu batwandikiye batubaza ngo tukubaze niba ese waba uvukana na social mura. Aya nanjye nyine umunyeshuri cyane ko bambwiraga ko se wa ntabwo tuvukana, ngo nyine wenda ni umuhanzi nemera nanjye nyine umuhanzi, ariko nyine ntabwo tuvukana. Hari umuntu urakubwira ko musase njye na bari na nanjye bambwiye ko bisa barahari rwose benshi. Yes, mbibutse ko iyi ngiyi ni Home TV igihe The Beton Sam uko bisanzwe dukomeza tugenda dushakisha abantu batandukanye. Cedro mwumvishe ikimuhugije, ntago yaretse ubuhanzi indirimbo nk'uko bayikunze Ngwino, ariko ifite umuntu bita KY. Hanyuma Cedro, reka tugushimire ku mwanya waduhaye. Sawa, murakoze cyane kabisa. Nanyishimiye kuba mwantumiye umuhanzi yo gushaka gutera imbere, byiza cyane kandi mugirire byiza. Reka mbibutse ko iyi ngiyi ni Home TV Rwanda. Uyu ni umusaza Beton Sam, kanda subscribe utarayikanda, twimanukire. Ciao ciao.